Ibyago iteka naba ngize ngo ngiye gukina n'abandi, nkumva mfite ipfunwe. Ngwino nawe twibanireho neza kandi dutete dutuje, tudatana, ndetse yemwe tutanategwa, kuko ubu twabonye imfashanyigisho, turiga kandi tukabikunda, ndetse yewe tukabitahana mu mitwe yacu. Twagera iwacu, twagira ngo baravuze ngo he, tuti: "Yemwe mureke tubeho neza," maze bakadukundira bagatuza. Tukababwiriza impanuro nziza twakuye ku ishuri, bakadukundira bakazitega amatwi. Ubu iwacu mu miryango nta makimbirane akiharangwa, bitaye kuri bawe neza. Ndavuga iryo tsinda rikorera muri iki kigo, iryo tsinda itaka. Namwe murabizi, benshi muri mwe mugira ngo ni ay'amishyengo, ariko disi sindi gushyenga. Ubu noneho ndakomeje. Mubundire muze mudusange, namwe mube bamwe natwe, mutane no guhora mwitura hasi bya hato na hato, gutekereza ukumva amarira ni yose muri wowe, wagira ngo ubonye mugenzi wawe ukamuhunga kandi nta kibi wakoze. Erega disi ibyo ni ibirango by'uko utabayeho neza. Ita ku buzima bwawe bwo mu mutwe, ufatanye n'abandi bose, ugane muganga, dore ni hano hafi. Niwumva byanagucanze, uze musangize ku bumenyi nkurusha. Ese ni iki gituma unyishisha? Nkundira ngwino nsange, disi nanjye ndagukeneye. Ngwino tuganire, tumeneho habiri, wenda twaganira irungu rigashira, ako kanyago k'agahinda kuwa gatabwa nkabona nagatura hasi. Mbe mwankundiye mukaza tukibanira neza? Ariko ni iki gituma utabaho neza, ureba mugenzi wawe ukamuryanira inzara n'undi, kandi nawe uko abayeho wabaho? Ni iki gituma wumva utabaho neza? Erega kubaho neza si ukwambara ibihenze, ndetse si no kwisiga byinshi, ahubwo kubaho neza ni ukugira isuku mu mubiri ndetse no hanze, ukumva utuje rwose, watekereza ugatekereza neza, umuntu yakubwira ukumva neza, ndetse wakumva ibintu ukabyumva neza, ibihumura ukabyumva neza, ibigenda byose ukabyumva, kuko ufite ubuzima bwo mu mutwe buzima. Ni isimbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi. Nzi no gusuhiriza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi mwene Kanyarwanda, uwabihakana namugurisha ishyanga, agaha iby'imahanga kandi amahanga hano. Umva ye, ndi Uwimbabazi Umurerwa Nadi. Murakoze, murakagira Imana n'u Rwanda, kandi murakagira inka n'izazo.